Mwaramutse boss. Karamukana imiri mu kanwa wa mbesire. Ariko mabuja, urumva ututsanutse. Ariko wa mugabo, bajya babaha abakozi, ntabwo uzi yuko tumaze iminsi abakozi twarababuze? Ariko njye ntabwo nakubaha akantu kareshya gutya. Wowe iki? Erega buriya nuko utabizi, mu masaha make yari umugabo uri umugore. Ariko arambeshyira njyewe, urumva arambeshyira. Ese mabuja, mperuka kujya mu mihango rya? Uzitonde, ndabona dushobora kutazashobokana. Witonde, ndagiye. I don't want beef. Jesus! Ashobora kugenda nk'ubukene. Aho nyine dukomange tumenye ibyaho. Urabizi ko akazi iyo nkageze ngenda ashwanyaguza, ariko haraba harimo umukobwa mwiza, nakosore. Mugbo walandika. Mwaramutse mabuja. Baramutse, niwo mukozi nzanye. Umukozi ni uyu nguyu rwose. Mabuja, ni njyewe mukozi bakuzaniye gukora ibintu byose. Iki njyewe ndashoboye ibintu byose. No be juju be that. Mabuja, rwose twihanganire, umuhungu yari amaze iminsi atarya pe. Akasubika rya wogira ubwenge. Njyewe ubwenge ndabufite. Buriya iyo nabonye ibiryo, ikintu cya mbere ni uko mba nari iyo nari ibintu byose ndabikora. Mabuja ashobora kuba afite agahinda. Ndavuga urunwa. Mabuja, rero genda, agiye usigarane n'umukozi wawe, dore namuzanye. Ubwo amafaranga yo kuzana umukozi w'ubukomisiyoneri urayashyira kuri ya telefone twavuganiyemo. Nta kibazo, ubwo nyine tuzavugana nyine. Sawa karyasi, reka nkubwire ku manyo akazi kakuzanye urakazi. Akazi kanzanye ni ukurya no kuryama. Nakosore, ni ugukora akazi, koza ibyombo, gukoropa. Sawa, funga urunwa. Sawa rero, mwirirwe. Mwirirwe. Mfungurira n'umuntu wafungura. Mwana, dore wubakira kunywa. Murakoze, muramuke. Uramutse. I don't want peace. Ntari bitwagenda ugatangira akazi. Mabuja, akazi buriya njyewe ibintu by'akazi mbizi cyane, ariko mabuja nibagiwe akantu kamwe: I love you. Wowe iki? Ndasubiza mu kazi cyangwa uje gukundana nanjye? Oya, ntabwo nje gukundana. I love you ni ukuvuga ngo ngiye gutangira akazi neza. Ariko kuki utavuga Ukunze akazi ngo ntabwo ari ufite ukunze. ubwonko Yeah, bwinshi? I love you job. I love you job mabuja. I love you mabuja job. Umukozi noneho era sawa, ntari bitugenda cyabiganiraho. Ako mabuja, ntukazi ugenda umfashe gutya, kuko ndi umuntu w'umusore. Buriya nubwo ubona nje kugukorera, ariko ndi umuntu w'umusore, ujya umfata gutya. Ufata gute? Mabuja, ikintu cya mbere ariko mu bintu uzamenya, mu bintu rwose uzankontorora ukabona nshoboye neza, kurya no kuryama byo ndabishoboye, ndabizi neza ko uzabishoboye. Umaze kumbwira ngo ntabwo ushoboye kurya no kuryama bijyanye no kujya gukora akazi ko mu rugo. Okay mabuja, ntabwo ndi bwongere, byose ndabishoboye, tugende. Karyasi, rero icara hano nze muzanira ibiryo, ubanza urye. Icara hano. Mabuja agiye kunzanira ibiryo. Yes. Aka kabage nako. Zana mufashe kano kabage. I don't want peace. Reka mbwire satani, reka mbwire muze we, reka mbwire. Jesus is Lord. Ase mabuja, ibi ngibi nibyo buryo uri kumbwira unzanire njyewe? Hari umuntu urya utakoze? Reka nkubwire, ibyo byawe ugiye kubyaza, nurangiza uteke, nurangiza nakubwira icyo kubivugana nyuma. Ngiye kuba nirebera televiziyo. Bidashaka ubu ni bene wanyu wa mbese. Nje ntabwo ndi kadogo, uvuze ngo njye na hano ntabwo ndi kadogo, hano ni iwanjye. Urumva umukozi amaze iminsi yaragiye, ubu ngubu madamu nawe ararwaye, afite ikibazo. Narebye mbura n'umuntu muri karitsiye woza ibyombo hano, avuga ati reka mbyoze n'ubundi nakundi. Urabizi ko amarira y'abagabo shatemba ajya mu Kuba ryahise uri umugabo hano? Ahubwo se kuva ryari ntabaye umugabo hano? Hano uyobewe ko ari iwanjye? Ujya muri izi karitsiye sha petit. Rwose ubwo uri kwita petit uramuzi? Ahubwo sha, hano ko ku gipangu hakinze, ageze hano mu gipangu cyanjye gute? Ugomba kubinsobanurira, ugomba kubinsobanurira. Hano wahageze gute? Turashize. Iki si ikibazo ra? Ikibazo ki? Ahubwo wowe kuri ikibazo wongereye hano iwanjye gute? Ugomba kunsobanurira, gira vuba vuba kandi. Ahubwo wowe waje uturuka? Aje nuruka hano, ndarinda nuruka hano kandi ari iwanjye. Uba mubwire, ugomba kugira vuba vuba. Ahubwo buretse nzamuke gatoya, ndabona uri kundeba mu mutwe sha. Ubundi amazina yawe ni ayahe? Ahubwo wowe amazina yawe ni ayahe? Wowe witwa nde? Urimo satani. I don't want peace. Ese karyajya umuntu arwaye ntabwo barangiza kubyoza? Se mugabo mwe, wabonye umukozi mushyashya twungutse? No be juju be that. Mabuja, wavuze ngo iki? Uyu ni umugabo wanjye. Urimo satani sha. Iki si ikibazo ra? Ikibazo ki? Ahubwo wowe kuri ikibazo wongereye hano iwanjye gute? Ugomba kunsobanurira, gira vuba vuba kandi. Ahubwo wowe waje uturuka? Nuruka hano, ndarinda nuruka hano kandi ari iwanjye. Mwaramutse boss. Karamukana imiri mu kanwa wa mbesire. Ariko mabuja, urumva ututsanutse. Ariko wa mugabo, bajya babaha abakozi, ntabwo uzi yuko tumaze iminsi abakozi twarababuze? Ariko njye ntabwo nakubaha akantu kareshya gutya. Ngo iki? Erega buriya nuko utabizi, mu masaha make yari umugabo uri umugore. Arambeshyira njyewe, urumva arambeshyira. Ariko se mabuja, mperuka kujya mu mihango rya? Nyine ndagira ngo niba utwite cyangwa se niba ataragutera inda nzayigute, nakosore, niba utwite menye ukuntu nangira kugufata nkagutekera utuntu twiza tworoshye, ukabaho neza n'umwana agakura neza. Uri muganga se ku buryo uje kuneka urugo rwacu uko rumeze? Ariko ndi umukozi w'ahangaha, kuko ninjye uzajya ubatekera uko ntura n'ibintu byaha byose, kuko hageze n'ikibura nije wakibaza. Mabuja, ndabeshya? Ushobora kuba wava nk'umuntu w'umugabo. Hanyuma njyewe ndi imbwa? Ntabwo uri imbwa, ariko usa nayo. Harimo satani. Ariko ntabwo uri imbwa. Sibwo umukozi agiye kuntwara umugore mu gitondo. Ntabwo nagutwara umugore mu gitondo, basi nzamutwara ku mugoroba murara. Turashize. Umurarane? Toka satani kwa jina la Yesu. Bise nkukata 500 ku bw'izo mpamvu. Ni wowe wampaye akazi. Ukeka ko amafaranga yinjira muri uru rugo ava he? Bikupa umara icyumweru utarya nibwo uzabyemera. Mabuja yajya atanga agaturu kamwe bakamuha amafaranga tukarya. Ariko karyagira kakuba ikigoryi, uswa uyu nguyu yarisabuje uri gusuzugura gutya, nta ndwara akica make ngo umwihorere. Mabuja, ntabwo ndi karyaro. Urinde? Ndi karyarugo ariko wo musirimu. Reka nkubwire rero wa gasoresore we kareshya nk'ifuni, ugiye kuryama mu minota 2, ndashaka ibiryo, kandi ufite kwitondera utugambo uvuga. Uzitonde, ndabona dushobora kutazashoboka. Witonde, ndagiye. I don't want peace. Jesus! Ali bobo wagye fa bi di na.